umupaka aho Rwanda n'igihugu cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo bihuriye hano rero mu kanya gato cyane umukuru w'igihugu w'u Rwanda nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame araba ahageze aturutse mu mujyi wa Goma aho umukuru w'igihugu amaze amasaha atari make aho yari yakiriwe na mugenzi we wa Congo Kinshasa nyakubahwa Antoine Félix Tshisekedi aho bamaranye amasaha atari make ni n'uruzinduko mu by'ukuri rusize amateka rusize hari ibintu byinshi cyane bimaze kugerwaho aho abakuru b'ihugu bombi usibye kuba batambagiye umujyi wa Goma barebera hamwe muri rusange zimwe mu ngaruka ziruka ry'ikirunga cya Nyiragongo abakuru b'ihugu bombi rero banafasha akanya ko kuganira mu buryo bwihariye icyo bita tete a tete kabari n'uruzinduko rero rwagaragayemo gusinya amasezerano y'ubufatanye mu rwego rw'ubucuruzi ndetse n'ubuhahirane hagati ya Congo Kinshasa ndetse n'u Rwanda hari amasezerano nanone agenda afashaho kwagura ubuhahirane hagati y'ibihugu byombi hari nanone ikiganiro n'abanyamakuru aho abakuru b'ibihugu bombi baje kuganira baganiriza itangazamakuru baganiriza abanyarwanda baganiriza abanyekongo banaganiriza amahanga ku bijyanye n'uyu mubano hagati y'ibihugu byombi aho bareberaga hamwe baganiraga rero kuri bimwe mu bibazo by'ingutu bikigaragara harimo ibibazo by'umutekano harimo ibibazo by'umutekano hagati y'ibihugu mu karere ka k'Uburasirazuba bwa Congo aho hagenda hagaragaramo abayitwaje intwaro imitwe yitwaje intwaro hari imitwe y'iterabwoba aho kuva 2019 abakuru b'ibihugu bombi bagaragaje ubushake bwo gushaka kubona no gutora umuti ku bibazo by'umutekano byagiye rero bigaragara aho abakuru b'ibihugu bombi bashaka gushyira hamwe rero politiki ndetse n'uburyo ki ibibazo byagenda bikemuka abakuru rero b'ibihugu bombi bafashije abantu gusobanukirwa neza aho ibyo biganiro bigeze aho ibyo bikorwa bigeze ndetse no kurebera hamwe ese koko inzitizi ni izihe zirakemurwa mu buhe buryo ibyo byose rero ni ibintu mu by'ukuri byaranze umunsi wa none byumvikane rero ko ari ikintu gikomeye cyane ni amateka ni ibintu abanyarwanda bari bategereje ni ibintu abanyekongo bari bategereje kugira ngo uyu mubano rero urusheho kunozwa urusheho kuba mwiza ibyo byose nk'uko abakuru b'ibihugu bombi babivuze ntabwo ibingibi ari ibintu bikorwa ku bushake bwabo gusa kuko ari umubano ugomba kuba hagati yabo nk'abayobozi ariko ibi byose birakorwa mu nyungu z'abaturage abanyarwanda ndetse n'abanyekongo birumvikana ubwo bushake bwa politiki nicyo kintu cya mbere niyo ntambwe ya mbere ikomeye abantu bashaka kuba kiraho umunsi ku wundi ari na mpamvu abakuru b'ibihugu bombi rero bavuze ko ari ibintu bigomba gukomeza Perezida wa Repubulika Paul Kagame wavuze ko mu by'ukuri byaba byiza nanone uruzinduko nk'uru nguru umubano nk'uyu nguyu kurushaho guhura kenshi gashoboka ari inzira ikomeye inzira irambye yo gushakira hamwe ibisubizo nanone birambye ku bibazo
bibazo bigaragara hano ariko nanone zimwe mu bimwe mu bisubizo no kuvuga ngo ni gute Kongo Kinshasa n'u Rwanda uyu munsi ari bihugu bigiye guhurira nanone muri East African Community cyangwa se umuryango w'ibihugu byo mu karere ka Afrika y'Iburasirazuba aho ibi bihugu biza kurushaho kugira amwe mu mategeko ahurije hamwe amwe mu mategeko akuraho zimwe mu nzitizi ku mipaka nkuko mubibona hano kuri la corniche hari icyo bite one stop border ho imunsi service zitandukanye zikorera hamwe ziri gukorera hamwe biragaragara ko rero iki ni kimwe mu bimenyetso byo kunoza uyu mubano hagati y'ibihugu byombi abakuru b'ibihugu rero bombi nkuko mubibona nyuma y'umunsi bagiranye ni ibyishimo ariko nyine igihe kirageze ngo basezere nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame uri gusatira kwinjira mu Rwanda mugenzi we rero akaba amusezeye bakaba batandukanye ariko nyine ni kwa kundi nyine amusezeye umunsi ariko igihe kigomba kugera bakongera bakabonana birumvikana n'ibyishimo ku mpande zombi ku ruhande rwa Kongo barishimye ku ruhande rw'u Rwanda mu byukuri n'umunsi warurimo akazi kenshi warurimo kure gusuzumira hamwe ibibazo byinshi n'umunsi warurimo ibyishimo ubusabane ndetse n'abaturage ku mpande zombi n'umunsi bakurikiye yaba ku bitangazamakuru bya leta ku ruhande rw'u Rwanda yaba ku ruhande rwa Kongo Kinshasa mu byukuri nta kintu abaturage bigize babura kuri uru ruzinduko rw'umukuru w'igihugu hano igoma ariko nyine byumvikane ko igihe cyari igihe kigeze ngo mukuru w'igihugu rero anyakwa Perezida Repubulika Paul Kagame ataha mu Rwanda kandi nuko rero birangiye gusa nkuko nababwiraga hano kuri la corniche cyangwa se ku mupaka niho gahunda tuzisoreje uyu munsi gusa ni nubwo Perezida Repubulika Paul Kagame asoje uruzinduko rwe n'uruzinduko nanone rwatangiye ku munsi w'ejo aho mugenzi we yamusuraga mu Rwanda nawe uyu munsi ni iminsi ibiri mu byukuri y'akazi keza cyane y'akazi katanze n'umusaruro aya masezerano mu byukuri yo koroshya no kunoza umubano n'ubuhahirane hagati y'ibihugu byombi ngayo rero reka tubashimire mwese mwakurikiye izi gahunda mu gihe cy'iminsi ibiri kuri televiziyo Rwanda ndetse n'ibindi bitangazamakuru n'izindi platforms za RB nkuko mubibona rero turi ku mupaka gahunda zirimo ziraba byumvikane abantu baracyari muri service ngaho rero reka tubashimire kandi mukomeze munogerwe na gahunda za televiziyo Rwanda mubane n'Imana.